Mumeze neza mwese abakunzi ba Hot 250 TV. Uyu munsi mu gikoni cyacu tugiye kureba cyangwa tugiye kwiga uburyo wateka isombe iryoshye. Umva ya sombe urya ukumva ifite icyanga, ukumva iraryoshye irahumura, hahandi iyo wayitetse abantu bavuga bati hano hantu batetse isombe. Ni isombe rero ukuyiteka bisaba tekinike, ntago ari ugufata ngo ushyiremo bitogote gusa. Ngiye kukwereka tekinike y'uburyo wayiteka ikarushaho kuryoha kandi ikabihumura neza, hanyuma wayirya ukirya iminwa. Bahaye ikaze rero mu kiganiro cya none, ukore subscribe niba utarayikora. Yemwe genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Mu guteka isombe rero gerageza amazi ubanze uyateke uyakoresha nyine ahiye, nibwo ya sombe yawe itaza gupfuba, nibwo ya sombe yawe iza gushya kandi igashya vuba. Ako ni agatekinike ka mbere nkubwiye. Yamaze gushya ubu ndazimije mbereke n'ibindi tugiye gukenera. Hanyuma turakenera isombe iseye inoze ku buryo ubyifuza. Hari abakunda isombe inoze cyane, hari abakunda isombe itanoze cyane, biraterwa nuko uyikunda. Hanyuma rero twasereyemo ibirungo byayo, harimo poiro, harimo poivro, celery, tungurusumu, hari ushobora kongeramo ikibiringanya, hari ushobora kongeramo beterave, biraterwa n'ibyo ukunda gushyira mu isombe yawe, ndetse na tungurusumu. Hanyuma tumaze kubona isombe ni mbisi, turaza gukenera n'ibirungo byayo. Ibi birungo byayo rero ndibuze gukoreshamo magi yo mu isombe, onja yo mu isombe na gu ituma ya sombe yacu ishya bidatinze. Turakenera umunyu, dukenere amavuta y'amamesa. Amamesa mu isombe, ngira ngo iyo umuntu avuze isombe ku muntu uyizi neza cyane ahita yumva amamesa aryoshya isombe. Ikindi dukenera ni ifu y'ubunyobwa, ubunyobwa buseye bunoze, bubaye bwiza bwari bwa bundi twita bwa kinyarwanda buryoshye nyine bumeze neza. Hanyuma turakenera inyama zo mu isombe, hariho imbavu n'indi yitwa ijari. Inyama ziryohera cyane mu isombe, ziba ziri ku igufa. Uramutse ukunda iroti mu isombe nta kibazo, ukunda gushyiramo ihene nta kibazo, ukunda gushyiramo indagara nta kibazo. Ubu ngewe nkoreshamo mwene izi nyama mberetse. Ndumva ari ibyo bikenewe rero, reka noneho duteke. Hanyuma rero ufata imbabura wamaze gufatisha, isafuriya yamara kumuka ugashyiramo ya mamesa. Amaze gushya turashyiramo ya sombe. Vange ku buryo isombe yose igera kuri ya mavuta. Ubu buryo rero bwo gukawusha isombe butuma ya sombe yacu iza gushya vuba kandi ikagira n'impumuro nziza, kugira ngo nyamaremo yose. Urayikawusha kugeza igihe ubonye ko itakiri icyatsi kibisi, ahubwo yahinduye ibara. Ibara rirahinduka, muraza nawe kugenda mubibona. Hanyuma rero ikindi nababwira nuko isombe igutetse gutyo ubanje gukawusha, kimwe n'indi sombe na ya yindi watogusa gusa utabanje kuyikawusha. Kirazira kuyipfundikira ubundi. Kuyipfundikira nibura ubona ko ugiye gushya, ariko mu gihe itetse gutya ntabwo uyipfundikira kugira ngo bwa bumara dusanga mu isombe bitaza gutuma irura. Hari igihe uzateka isombe ukumva irarura kuko wayipfundikiye umwuka ntugenda. Uba ugomba kugenda rero mu gihe itetse uyiteka mu kintu kinini, kandi urabona ko nakoresha isafuriya nini, ahantu yisanzurira, hanyuma ukirinda kuyipfundikira. Hano tugeze rero urabona ko isombe yacu yahinduye ibara. Ku muntu tutatangiranye ushobora kugira ngo ya sombe yacu irahiye, kuko rwose
ihiye se ntuzi ko ibisa gutya ariko ntabwo irashya. Murabona ko rwose ahubwo iri kugenda ikabuka ihindura ibara bwa ubisi bushiramo. Ntabwo ari uko isombe yacu ihiye, kuko isombe kuyiteka uyiteka umwanya munini kugira ngo ishye. Hanyuma iyo imaze rero guhindura ibara gutya tumaze kuyikawusha, dukurikizaho kongeramo y'amazi ahiye, kuko iyo ufashe amazi mabisi akaba ari ushyira muri iyi sombe imeze gutya isubira inyuma kandi tugiye gushyiraho amazi ahiye ko noneho we bihita bikomereza wite ibira mu gushya bize kuza koroha. Amazi rero turayasuka mu isombe. Isombe itinda gushya, bityo rero ikenera amazi ahagije kugira ngo tuze kubona ya sombe ihiye imeze neza cyane. Iyo bigeze hano rero ntabwo upfundikira, kandi noneho wirinda kugira ikindi kintu kuzamo kitari icyo turi gukoresha. Niba ari iki kimamiyo nicyo dukomeza gukoresha, utagikozeho n'intoki cyangwa ukore mu isombe kuko ihitigaga. Isombe iyo uyikozemo iragaga. Yirinde ibyo ngibyo byose. Tegereze kugeza igihe wumvise ko ya sombe yatangiye guhumura ahantu hose, kandi noneho no mu mazi amazi araba yagabanutse, nibwo tuza gushyiramo za nyama. Ntabwo inyama zijyamo mbere y'isombe, kuko inyama ziroroha kuruta uko isombe yoroha. Hanyuma rero nyuma y'igihe ya sombe yacu twabonye ko iri hafi gushya, ariko ntabwo birashya, nyine hari icyahindutse. Turashyiramo bya birungo. Hanyuma dushyiremo n'umunyu. Tubone gushyiramo inyama. Gutya tumaze gushyiramo inyama iragufite ikimamiyo, noneho wa mufuniko ukawushyiraho, ariko ntuhwanye nyine kugira ngo umwuka ubone ahantu unyura. Isombe yacu turayiteka gutya, turagaruka tugiye gushyiramo ubunyobwa. Tubushyiramo tubona ko za nyama ziri hafi gushya. Shyiramo ubunyobwa bitewe n'isombe ugiye guteka ukuntu ingana. Ukuntu mbushyiramo rero ngenda mbushyira gutya hejuru, nkirinda kugira ikintu mpita nkozamo. Hanyuma maze kubushyiramo gutya, negereza akanya gato bikabira kugira ngo bugende bwivanga ubwabwo. Nyuma ndaza kuzamo ikimamiyo ngenda mvanga wenda butivanze na ya sombe. Iyo rero umaze gushyiramo ubunyobwa wirinda kugira ikindi kintu ukozamo kugira ngo bitita bishirira, kuko ubunyobwa hari igihe buhita bushirira hasi. Wirinda kugira ikindi kintu ukozamo, uretse gushyiramo ikimamiyo ugategereza noneho bwa bunyobwa bugashya. Isombe y'ubungubu iba imeze nk'aho igiye gushya, za nyama twashyizemo nazo zahiye. Turaza gutegereza ko bwa bunyobwa bushya, ubundi isombe yacu ibihiye dukurikizeho kuryoherwa. Muri aho kandi dutegereje, urabona ko bwa bunyobwa buri kwivanga. Turakurikizaho gufata ubutivanze neza nka hano, tubuvange noneho muri ya sombe neza. Nabizi ko ubunyobwa nabwo butinda gushya, biragusaba kuza noneho gucana umwanya munini kuko isombe iba imeze. Hano rero iyo bigeze hano turarekeraho tugakomeza tugacana. Isombe yacu rero ngiyi ukuntu imeze. Ubunyobwa hano buba bwahiye, isombe yahiye, inyama zahiye, ifashe nyine imeze neza. Ni isombe dushaka, ni nayo nabigishije guteka uyu munsi. Hanyuma mu kanya karibu ku meza. Karibu rero
tugiye noneho kwarura isombe yacu turayirisha umuceri. Ku bantu bakunda isombe iri kumwe n'umuceri, reka mbifurize kuza kuryoherwa. Tora isombe ugatora no kuri za nyama twashyize mu isombe, ugakikiza n'umuceri ubundi ukaza kumbwira ukuntu byifashe. Aha rwose nakubwira nti bon appétit ku isombe iryoshye, ihumura, ifashe, isombe yuzuye intungamubiri, iri mu bunyobwa, irimo inyama. Isombe iryoshye. Umva, niba ukunda ibiganiro bya 250 TV ukaba utaruzi ukuntu isombe itekwa, ukabimenyeye kuri iyi video, reka ngusabe gukora subscribe. Kandi wenda niba hari n'umundi muntu uzi ukunda isombe ariko akaba atarazi kuyiteka, wamuha iyi video ukayimusharinga, hanyuma comment yawe ndayifuza kugira ngo umbwire wowe uko wajya gutegura isombe niba utayitegura nkuko njye nyitegura. Ikindi noneho ukande like, hanyuma mbifurije kugira ibihe byiza, reka tujye kuryoherwa. Ntabwo uyu munsi noneho ndabereka. Uyu munsi rero nayibabwiye ko ntari njyenyine, tumwe na mugenzi wanjye Florence. Bantu baramutse. Hi. Hello. Karibu ku meza ya Hot 250 TV. Umunsi niwe nabwiye kugira ngo azatwumvire. Ubutaha ni Patricia, ube tayari, zaza nkubwire utwumvire. Ibyo birasa n'ibiryoshye kabisa. Ni karibu rwose ujyaho ubabwire. Kibazo ndabona nta n'ifoke n'ibindi gusigaza byose ndabimara. Cyangwa wabuza uhera. Nabuza umera, nimba mpera aha. Reka mutange. Bagira gutya ku buryo isombe ibona kuri uyu muceri. Oya nge ndayirya yonyine. Nirishije umuceri sinamenye uburyohe bwayo. Urarye wanze irye wowe. Ndabanza birye yonyine. Biryoshye. Ihiye neza. Ifashe ibirungo byose. Urumva uko ni humura. Mwese ndabakumbuje. Muzagerageze cyamuhagere. Muzagere kuri Hot 250 TV ushaka kuzaya ku isombe. Karibu. Nushaka kwiga kuyiteka. Nushaka kwiga kuyiteka, video ni iyi ngiyi. Uyiteka kuri ya nayitetse. Naho uzabyereka nkuko turi kuryoherwa. Kizo burisho noneho. Ariko imiba yahiye. Cyane. Kabana. Biratandukanye. Inyama irahiye. Kandi iraryoshye cyane. Reka tubashimire rero, ubundi dukomeze gahunda zacu za hano ku meza mutatureba. Tuzasubire mu kiganiro cy'ubutaha. Niba ukunda ibiganiro byacu turagushimiye, kandi ukora subscribe. Bye rero. Bye bye. Bye. Mutubwire turyoherwe.